banza wumva aka kantu. Abana rero bazatangira TTC uyu mwaka utangiye bazakora imyaka 5 mbere ko bigisha. Uno kuvuga ngo umwana urangije umwaka wa gatatu w'amashuri yisumbuye akaba ajyanywe muri TTC azagenda yiteguye kwiga imyaka 5 aho kwiga 3 yari imenyerewe. Yego. Umva naka ngaka. Rero muri uyu mwaka uri imbere ibi ubufasha leta iha amashuri buzongerwa kugira ngo buhure naho turi ndetse duhure n'ibiciro biri ku isoko. Ariko nanone umusanzu w'ababyeyi nawo uziyongera kuko hashize imyaka 5 ushyizweho. Nkuko mubyumvise rero hari impinduka zidasanzwe zigiye kuza kuba zabaho mu burezi hano mu Rwanda, in REB, Rwanda Education Board, aho kwiga TTC imyaka igiye kuba yahinduka ikava ku myaka 3 ikaba imyaka 5, ndetse n'umusanzu watangwaga n'ababyeyi kugira hakorwe gahunda ya school feeding yaje kuba ihinduka. Rero muri iki kiganiro tugiye kuza kubasobanura neza aya makuru ayariyo, ese aya makuru umuntu yakura hehe kugira aze kuba yasobanukirwa neza, asigaye tuze kuba twareba ese ni byiza cyangwa se ni bibi. Kuko biri kose our government iduhitiramo ibintu bimeze neza bijyanye n'iterambere ry'isi muri rusange, ntabwo ari iterambere ry'igihugu gusa ahubwo ni iterambere n'isi yose muri rusange aho tuba turimo turerekeza. Rero nkuko mwabyumvise, ubundi umwarimu agiye kuzajya yiga imyaka 5 asoje mu wa 3 segonderi. Wasozaga mu wa 3 segonderi ukagenda ukiga imyaka 3 asigaye ugasoza uri mwarimu wakigisha primaire. Rero ubu byahindutse, ugiye kuzajya wiga nibura imyaka 5 ya secondary school kugira ngo nyuma ya senior 3 kugira ngo uze kuba nibura wabasha ufite ubushobozi buhagije bwo kuba waba umwarimu mwiza ku rwego mpuzamahanga. Ikindi turaza turebe kuri school feeding amount cyase amafaranga yatangwaga kugira ngo haze kuba hakorwa gahunda school feeding haba kuri leta. Twumvise yuko aya mafaranga aziyongera ndetse no ku babyeyi akiyongera, hakagira amafaranga baba bakongeraho. Ese yazamutse ku kigero kingana iki? Ese ubundi nubwo yazamutse bihuye n'ibiciro by'amasoko biri hano hanze cyangwa se biracyazamuka? Tugiye kuza tubirebere hamwe. Niba ari bwa mbere ugeze hano ku muyoboro Onebo Opportunity Hub Rwanda, wakanda subscribe, share and comment, asigaye tukagenda tubana gatanu. Kandi hano uzahasanga amakuru ajyanye na career development, uhasanga amakuru ajyanye na education haba ku scholarship ndetse na job opportunities. Ariyo mpamvu gukora subscribe ukanasharinga kuri bagenzi bawe biba ari iby'ingenzi. Rero nkuko hano muyibona, tuje tugahera hano kuri X, hano RBA cyase Rwanda Broadcasting Agency yaje irandika iravati amakuru masha. Murabona ni mu masaha 21 ashize baje baravuga ngo Ministry w'Uburezi yatangaje ko uhereye mu mwaka w'amashuri wa 2026-2027 abanyeshuri biga amashuri atoza abarimu bigisha mu burezi mu mashuri abanza TTC bazajya biga imyaka 5 bagasoza bafite impamyabumenyi ya A1 ni no impamyabumenyi tujya dukura muri kaminuza iyo ugiye kwiga university ukiga icyiciro cya mbere. Noneho bakomeje bavuga ngo Minisitiri w'Uburezi Nsengimana Joseph yabigarutseho mu kiganiro yagiranye na RBA kuri uyu wa 6 kigaruka ku ishusho y'umwaka w'amashuri urangiye n'imitegurire y'umwaka wa 2026 n'urwo rwego rwo kuzamura ubushobozi bw'abarimu bazafasha mu kugera ku cyerekezo cy'u Rwanda cyo kubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi. Nizere uko bino byumvikanye neza. Tugiye kuza turebe ati subundi aya makuru umuntu yayakura rero kugira tutaza gutinda ikiganiro kikaba cyaba kirekire. Hano urabona kuri Ministry of Education Rwanda baje batangaza neza uburyo ki ino reform igiye kuzaba imeze. Ubwo twebwe reka twihute tube twareba ati se amakuru ajyanye
na school feeding changes turaza kuba twayakura hehe. Hano urabona ni ikiganiro kirambuye Minisitiri w'Uburezi yagiranye n'itangazamakuru RBA kuri YouTube. Ushobora kuba wagenda ukareba iki kiganiro, cyamaze amasaha ya like isaha imwe n'iminota. Uraza ujyeho ube wareba buri makuru yose ukeneye kumenya. Rero twebwe twihuse tugiye kuza turebe hano. Urabona ko aya makuru n'ubundi yaje agarukwaho cyane ahantu henshi, ahubwo tugiye kuza turebe ku bijyanye na school feeding. Ese impinduka zabayemo ni izihe? Ku bijyanye na school feeding rero, nk'uko mubibona hano ino page dufite handitse ngo capitation grant and new parent contribution. Aha ukaba ari umusanzu musha ugiye kuzajya utangwa n'ababyeyi bitewe n'impinduka ku masoko, uko ibiribwa bigenda bihinduka, aho ibigo by'amashuri byagiye birekarama ati rwose tubura uko tugaburira abana, bigatuma abana bacu nubwo tuba tuvuga ngo basangirire hamwe, bafatire hamwe amafunguro bige neza, ariko ayo mafunguro arimo aragenda abura. Urumva nawe baguha amafaranga ngo uze kuba wagaburira abantu, ariko ayo mafaranga akaba make, birangira ubangamiwe, ubuze uburyo ki biba byagenda. Hano bavuze ngo abana ba primary bari basanzwe bishura 975 ku gihembwe, ubu bazajya bishura amafaranga 2,000. Ku ba secondary school ariko bataha day bishuraga 19,500, ariko ubu bazajya bishura 24,000, hengeyeho 4,500. Kubiga secondary school babodinga muri leta abishuraga 85,000 niyo bishuraga nyine muri leta. Urumva ko hari ababa biga muri leta, abandi ugasanga biga muri private aho baba bishura ukwabo, ariko muri leta bishuraga 85,000 ku gihembwe, ubu bigiye kuzajya biba 110. Ubwo ni ukuvuga ngo aya mafaranga yiyongeye ku mpande zombi. Twabonye yuko ku babyeyi haziyongera, bavuze yuko haziyongeraho umusanzu muke, ariko kuri leta twabonye yuko bizazamuka bikagera kuri 65% na gutyo, about 60%. Ariko ku babyeyi murabona yuko hagiye hazamukaho gake, ariko izi mpinduka zishobora kuba zakomeza bitewe n'ibiciro hanze, nk'umuntu abizi uburyo biba bimeze. Ariko icyiza nuko tuba dushigikiye yuko abana bacu bakomeza, cyangwa se barumuna bacu bakomeza kwiga, ndetse bakiga neza bafatira amafunguro ku ishuri. Ese ibi bizatangira ryari? Nkuko Ministry of Education yabigarutseho, ibi bizatangira kubahirizwa mu kwezi kwa mbere, ubwo ni mu gihembwe cya kabiri niho izi mpinduka zizatangira kubahirizwa. Biramutse binabaye ngombwa ko zubahirizwa mbere cyangwa se nyuma y'igihe cyavuzwe, n'ubundi bazabidutangariza tuzabimenya. Ku bijyanye na TTC bavuze yuko mu kwezi kwa 9 aribwo iyi gahunda izatangira. Bavuga yuko umunyeshuri wari warasabye TTC wenda ushobora guhita yumva imyaka ibaye myinshi akumva atabishaka, yemerewe kuza kuba yabireka, yemerewe gukora withdraw. Noneho n'undi ushobora kuba yakumva ari impinduka nziza, nawe yemerewe kuba yagira iki, leta izashiraho uburyo ki wakora application, undi nawe akaba yavamo akabyongera ku masomo yasushije akora ikizamini cya leta cyo mu wa 3. Rero hano kuri Honorable Opportunity Hub Rwanda ayo makuru ajyanye na REB NESA, ayo makuru uzajya uhasanga n'amanota naba yasohotse. Ese ni gute umuntu yarekarama? Ayo makuru tuzaba tuyabahereza 5 ku kandi, ari nayo mpamvu wakora subscribe, share and comment, asige tukazajya tubana 5 ku kandi. Wowe wihanganye ukaza kureba ino video kugeza irangiye, yakwibutsa gukora subscribe niba utarayikoze, ukarayikinga niba utabikoze, ndetse ugasiga n'igitekerezo uvuga ati our government irimo iratujyana ahantu hameze neza. Urumva kwigishwa n'umwarimu uri international mpuzamahanga, aguhereza package ikenewe hano ku isoko ry'umurimo, nawe ugasohoka wumva ko nta mpungenge ufite. Thank you for watching my video.